Red Blue JD. Numutse ntazibagirwa kuko nibwo nabwiye amagambo mabi papa wanjye kikanga cyane ndetse bikarangira bibaye induru. Niga mu wa gatanu w'amashuri yisumbuye, ibintu mu ishuri nigagamo byarahindutse. Ubwo natangiraga igihembwe cya mbere, nagiye kubona mbona abana bose twigana bazanye mudasobwa. Simba beshye, ninjye wari usigaye mu ishuri njyenyine udafite mudasobwa. Wowe uri kunyumva wakwibaza uti ese ubundi ni iyihe mpamvu habaye izi impinduka? Mu gihembwe gisoza umwaka twiga mu wa kane, ku ishuri habaye inama y'ababyeyi yamenyeshaga ababyeyi ko bagomba kugurira abanyeshuri biga ikoranabuhanga mudasobwa, kuko umwaka twari tugiye kwimukiramo twari tugiye guhangana n'amasomo akomeye ko nta kintu wari kuzaza adafite mudasobwa yari kuzamenya. Uwo munsi inama y'ababyeyi iba, nta mubyeyi wanjye n'umwe waje. Ntatinze umwaka wararangiye turataha. Nageze mu rugo, ikintu cya mbere nari mfite mu mutwe ngomba kubwira ababyeyi banjye cyari ukubabwira ko nkeneye imashini, kandi mu gihembwe gitaha gitangira umwaka ngomba kuzajya ku ishuri nyijyanye. Birumvikana byari ibintu ngiye kubatunguza. Mama niwe nasanze mu rugo nkitaha, niwe nabanje kubibwira kuko papa watari ahari. Naramubwiye nti mama muraho, nari mbakumbuye. Gutsinda rero natsinze, dore indangamanota yanjye. Ariko mutararebaho mama, ikintu cya mbere kindi mu mutwe nuko byihuse vuba cyane muzangurira imashini muri iyi minsi. Ku ishuri bategetse ko buri mwana wese wiga computer science agomba kuzaza yitwaje imashini, ngo amasomo tuziga nta mwana wayiga ngo amenye ibyo ari byo nta mashini afite. Mama mu gutangara yahise ansubiza ati ariko mwana wa nturanatuza ngo ugire n'icyo ushyira mu nda uje uvuga iby'imashini, ngo babatumye imashini rero. None se mwana wa, ubwo ku kigo cyanyu ni ukuvuga ko abana bahiga bose ari abana b'abakire gusa babasha gutunga imashini? None ubwo rero abadafite ubushobozi bazava mu ishuri? Njye nkurikije uko ubimbwiye mwana wa, ndumva ubeshya. Cyangwa niba utabeshya, abayobozi banyu barakabya cyane, bararengera pe. Ibyo bintu ntibisanzwe, ntibishyize mu gaciro namba. Ahubwo mwana wa, ushobora kuba hari nk'abo wabonye bazifite nk'abana bimereye neza, hanyuma ukifuza ngo nawe uduteshe umutwe tuyikugurire. Kandi iteka mwana wa, uhora wifuza ibintu byo kuri interineti. Ngaho ngo imashini ukunda, ngo uduce ukunda. Aha, mara nkubwira kureka kwisumbukuruza kwawe ariko warananiye. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro Inkuta z'Isi. Ikiganiro mwaduha ibitekerezo mutwandikira ku rukuta dusangiriraho ibitekerezo, kandi mukanabitwereka ku rukuta rwa Facebook page yacu Inkuta z'Isi. Njye bategurira akanabagezaho iki kiganiro ndi Benita Geranezuela. Uyu munsi turibanda ku muco wo kwihangana dukwiye kwiga kugira ngo turusheho gukomeza kubaho neza kandi tubanye neza n'abandi. Ntegura iki kiganiro nifashishije inkuru y'ibyabaye kandi nifashisha urubuga rwa inch.com. Mbibutsa ko izi ngero z'inkuru z'ibyabaye cyangwa se bitabaye ari izifashishwa kugira ngo turusheho kumva no gusobanukirwa ingingo turi kuganiraho. Turacyakomeza n'uri kutubarira inkuru y'ibyabaye. Nakomeje kubwira mama nti mama, ni ukuri si ukwisumbukuruza. Oya rwose, ahubwo ni uko mwasibye inama y'ababyeyi namwe mwari kubyiyumvira. Mama yagize ati okay mwana wa, nta kibazo, reka twe gukomeza guterana amagambo. Kandi buriya niyo wawe uyikeneye, mu gihe dufite ubushobozi si ngombwa ko wabeshya ngo ukunde uyibone. Ndaza kubiganiraho na so twumve icyo abivugaho. Mu gihe twari tukiri aho tugikomeje kuganira, papa nawe yahise yinjira arasuhuza. Nawe nihuta njya kumwereka indangamanota yanjye, ntangira kumusubiriramo ibyo nabwiraga mama, ntanategereje ko mama bimwibwirira nk'uko yari yabinsezeranyije. Ababyeyi hafi ya bose bajya kumera kimwe. Nawe narabimubwiye ariyumvira ati mwana wanjye, ikigo wigaho ko atari ikigo gikomeye cyane ngo kibe kigaho abana b'ibikomerezwa, ibyo uvuga ni ibiki ngo basabye buri mwana wese imashini? Bumva se ko mwese mufite ubwo bushobozi? Uvuga ko uyishaka ngo wenda wemeze abandi bana, ariko wivuga ko ari itegeko babahaye ku ishuri. Ababyeyi banjye bose bansubije ibintu bimwe. Nawe nari mfite mbwira ikibazo cyanjye. Nahise mbasigaho muri salo njya kuruhuka. Nari naniwe kandi nari ngize agahinda. Nka nyuma y'iminota 30 ndakeka bari bazi ko nasinziriye. Numvise babisubiramo
basesengura ibyo nababwiye. Papa yaravugaga ati, nyamara umwana wanjye wabona turi kumugira umusazi ibyo avuga ari byo. Mama nawe aramusubiza ati, reka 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 agenda ibikabyo bya Shera ndabizi. Akunda kurarikira ibintu nka biriya. Buriya ntiyabuze umwana bigana yabonye ayifite, nawe akavuga ko azaduhinga mu budehe. Papa nawe ati, ariko rero yaba beshya atabeshya, n'ubundi umwana akwiye imashini kuko izamufasha mu byo yiga. Njye nzayimugurisha, ariko nanone si ubu ngubu. Amafaranga ntabwo nahita nyabona ngo azasubire ku ishuri ayifite. Ibyo narabyumvisha agahinda karanyica, ariko ndatuza ndavuga nubwo papa afite icyo gitekerezo, wenda rimwe bizakemuka. Ntibyatinze vakanse zararangiye, zirangira iby'imashini iwacu batabikozwa. Ngeze ku ishuri, ibyo nahasanze ni agahomamunwa. Naratunguwe cyane, nanjye sinabitekerezaga. Sinabyumvishaga ko abana bose twigana bazana imashini. Ni ukuri narikanze. Nubwo nabwiraga ababyeyi banjye ndetse nabo bakabifata nko kubashyiraho igitutu, numvaga wenda uko biri kose hari abazamera nkanjye, nkumva ko nabo hari igihe bazaza nta mashini bafite. Gusubiriyemo uko byari bimeze, ninjiye mu ishuri ari mu gitondo. Mu kwitegereza neza, mbona nta muntu unyitayeho. Mbona buri mwana wese arahuze, kugeza ubwo hari n'abatarabonaga uwinjiye cyangwa usohotse. Bamwe bari barimo bisetsa bareba utuntu dushimishije muri mudasobwa zabo. Abandi nabo bahugiye mu kuraninga amaprogramu akomeye twigaga, bavuga bati, noneho tuzajya dukora imikoro yacu dutuje. Nasubije amaso inyuma, nibuka uko njye navuze ikibazo cyanjye wacu kikakirwa, bumva ko mbabeshya. Nibuka ukuntu batabifatanya uburemere, mwumva ngiye gusara. Icyambabaje cyane si uko ntarinzanye imashini. Mu mutima wanjye cyahise kinzamo ni ukwibaza nti, ese koko ninjye mutindi wacu kugeza ubwo ari njye wicaye mu ishuri njyenyine nta mashini mfite nk'abandi bana? Ese ubu bagenzi banjye bari kubifata gute? Ese ubu nzajya njya kubatira ntibazanseka? Ese ubundi nahera he mbatira ko ibyo dusabwa ari ukuba buri mwana wese afite imashini ye? Ese koko njye kuki ntavutse nk'abandi bana bafite ababyeyi babumva? Nakomeje gutekereza kuri ibi cyane. Noneho narahindukiraga nkabona bose ntawumvugisha bahugiye kuri mudasobwa zabo. Mbega gahinda! Iminsi yari icumye dukomeza kwiga, ariko kwiga sinigaga, ahubwo nasubiye inyuma cyane bigaragara. Amanota natangiye kugira yari adasanzwe. Vakanse z'igihembwe cya mbere zarageze, nerekeza mu rugo. Nagezeyo kubera gusubira inyuma, noneho barantuka cyane ngo nagize amanota mabi kandi nari nsanzwe ndi umuhanga. Papa niwe watangiye yijujuta cyane ati, ni gute ucyura amanota nk'aya? Urumva utekereza cyangwa uri guhimana natwe? Umenye ko ari wowe barihima bavuze. Ya babababababa, uru rwana ni ruzima koko? Aha niho natangiriye mvuga ukuntu nabwiye amagambo mabi papa kikanga. Mu burakari bwinshi n'umujinya mwinshi, nasubije papa nti, urabizi papa, njye nibaza niba uri umubyeyi nk'abandi bikanyobera. Ni gute abandi bana bose twigana ababyeyi babo bumvise ibibazo byabo, ariko mwe kunyumva bikabananira? Basi se mwazaje ku ishuri mukareba ko mbabeshya? Muri abagome papa, naje kubona ko mutamfitiye impuhwe. Ibaze kwicara mu ishuri ari njyenyine udafite imashini? Ubu se nuko ari mwe batindinya kujya kugeza ubwo mwabura amafaranga y'imashini? Urabizi n'ikindi papa, ndaza gushaka umu imashini kandi vuba byihuse. Azayima ndabyizeye kandi vuba cyane. Mwe ndabona kuyigura byarabananiye. Muri abo kwirirwa munjomba umunwa gusa nta n'ikindi nta n'icyo mushoboye. Buretse mu gihe gito uraza kubona imashini hano, kandi ntihazagira uko pfara ngo nayikuyehe, kuko njye ubaho bigeze. Niteguye gutanga buri kimwe cyose ngo mbone imashini. Aya magambo yatunguye papa wanjye cyane, arandeba amarira muzenga mu maso, mbona nkubise urushyi rwiza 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 cyane. Arambwira ati, niba uzi ko hari ugukunda kukundusha, genda yiguhe. Papa yavuze ibyo agenda. Induru zabaye induru. Tekereza wowe wari kuba umeze ute? Nararize cyane, mbona ibyo nkora byose bidashimwa. Ndavuga nti, sinzongera no kwigora na rimwe niga, ninshake nzaba uwanyuma ibihe byose. Iki gitekerezo cyaranyangije kinjya mu mutwe, kuko igihembwe cyakurikiyeho aho kwiga nshyizeho imihati, nigira uwanyuma ku bushake. Murumva ko nari ntangiye kuba ikigwari. Sinigeze na rimwe ntese niri na rimwe ngira uwo nsaba ngo ntize imashini, yewe n'inshuti zanjye zanyingingiraga kuntiza nkabyanga. Ku mutima nti, nibe namwe mufite ababyeyi babakunda, njye abanjye ni abagome. Nta yandi mahitamo mfite, nta yindi nyiturano, nanjye sinzajya nigora. Ibyo kuburana n'umutima wanjye ntibyigeze bimbaho na gato ngo mbe navuga ngo iwacu baranyica. Oya, ntabwo byabaye.
naratashye nkuko bisanzwe ngeze mu rugo ariko nsanga ababyeyi banjye badahari nsuhuza abo nari mpasanze nerekeza mu buriri hashize nk'iminota 20 numva papa na mama baraje baza babaza ngo Shera yaje umukozi wacu wo mu rugo abasubiza ko naje bakomeza kumpamagara ariko mbanza kwanga kwitaba Shera numvaga nta nabavugisha nari narabanze cyane mama abonye ntitabye yaje mu cyumba cyanjye ati Shera mwana wanjye banguka bangukureba impano twakugeneye naje nihuta nsanga papa na mama muri saro baranyicaza papa aratangira ati Shera do papa yanyeretse igikapu cyiza cyane cyari kiri uruhande rwe ati ngiyi mashini twakuzaniye yifungura uyirebe neza nafunguye nitonze nkuko yaramaze kubimbwira mu kureba neza wari ubizi si cyo nabonye nasanze ari mashini ihenze cyane ya MacBook Pro mana yanjye ubwenge bwanjye bwatangiye kujya mu bicu papa ati mwana wanjye ungaye gutinda ariko ntungaye guhera impamvu natinze ndayigusobanurira ubwo watugezaga ikibazo cyawe njye nahise nkumva cyane rwose nubwo mama wawe we yabishidikanyagaho ariko nawe nageze aho ndamusobanurira arabyumva ndabizi ko wakundaga kuvuga ko ukunda imashini ishushanyije aka kabuto ka pono byansabye igihe kirekire ngo mbone ayo mafaranga ariko byaje gukunda mvugana n'umukoresha wanjye w'umunyamerika ko azajya nkata ku mushahara amafaranga mpemba nyuma y'amezi 6 akazazana ibi byose mwana wanjye suko tukwanga byose dukora tubikorera wowe ndagushimiye ko wihanganye ntuje gushakishiriza ahandi none ubu ukabubonye akamashini keza turagukunda mwana wacu ntacyo twakwima tugifite mama yahise akoma amashyi baraza bampoberana ubwuzu ariko natekereje ukuntu nitsindishijwe ku ishuri nkaba noneho nari natashye n'abayu wa nyuma n'ubwa mbere bisa naho byari uko amarira aratakara ndarira ndaboroga cyane bo batangiye gutekereza ko ari ibyishimo gusa ariko mu by'ukuri nari mbabajwe n'imihati ababyeyi banjye bashyizeho sinyibone nkumva ko banyanga ahubwo bankunda cyane byarandenze urugamba rwari rukurikiyeho rwari urwo kwereka ababyeyi banjye indangamanota yanjye mu marira menshi nirukanye mu cyumba cyanjye njya kureba indangamanota yanjye mbageze imbere ndapfukama nsaba imbabazi mbwira ababyeyi banjye nti papa mama ndatanguranywe mbasabye imbabazi n'ubu nabaye uwa nyuma numvaga mutakinyitaho nari narihebye nari narabarakariye cyane ariko nsabye imbabazi mbikwiye ku mutima mumbabarire rwose mumbabarire sinari nzi ibyiza mumishiye murankunda ndabibonye papa kandi ntawe uzabandutira ndabasezeranya kuzatsinda iki gihembwe nkazaza mu ba mbere mumbabarire ndabasabye agahinda karabishe ndabibona mvuze ko nongeye kuba uwa nyuma mama yambwiye ijambo rimwe ati ntukabikigwari mwana wa papa nawe ati mwana wanjye iga kubaho wihanganye mu gihe ugitegereje bizarushaho kukugirira umumaro ubu ni wowe ugiye kutujya mu mwenda kandi nyamara iyo uza kwihangana byari kuba birangiye nanjye nutsindwa ugasibira sinzakwakira iwanjye uzakora iyo bwabaga mbone waratsinze warimutse kuko byazakugwa nabi ntabwo byazarangirira ha mwana wanjye urabizi ndi kubivuga ntuje ariko uburakari bwanjye urabuzi neza ntibyatinze nagiye kwiga kuko ibiruhuko byari na bigufi ngeze ku ishuri ninjiye mu ishuri ku munsi wakurikiyeho abana bose baratangara cyane ninjye wari ufite imashini nziza mu kigo hose bati kumbe niyo mpamvu yari yaratinze kuzana imashini iwabo bashakaga kumugurira imashini ya rurangiza mbega byose narabyumvaga nkumva biteye ishema mbega byiza nanjye si ukwiga nize ntigishije icyo gihembwe cya gatatu gisoza nza nabaye wa gatatu n'amanota 85 ibyo biba bimaye amahirwe yo kwimuka ariko ubu mara nicuza impamvu ntakoze ibishoboka ngo mbere ndahemuka ababyeyi banjye simbarenganyirize gutinda nirengagize inshingano zanjye zo kwiga nkatsindwa kandi nari mbizi neza ko nshoboye gutsinda naha iyi nkuru y'ibyabaye twifashisha nk'urugero mu kiganiro cyacu irangiriye ese niki twakabaye dukora ngo twihangane urubuga rwa inch.com rudutera inkunga y'ibintu by'ingenzi twakwiga gukora
ngo turusheho kwihangana. Icya mbere bavuze ni ukwiga gutegereza, ugatoza umutima wawe n'ubwonko bwawe gutegereza igihe gikwiye kandi ukumva ko hari impamvu icyo gihe gikwiye kitaragera. Icya kabiri ni ukureka gukomeza gukora ibintu bidafite umumaro. Icya gatatu, reka kwibaza ku bintu byatuma udashobora kwihangana. Umva ko ibintu byoroshye nubwo utabonye icyo ushaka cyangwa se icyo wari wagambiriye gukora, wumve ko nubwo igihe kitaragera ariko nta kabuza kizagera kandi wumve ko icyo gihe nikigera uzagira ibyishimo. Icya gatanu, reka kwigereranya n'abandi, cyane cyane abo ubona bageze ku byo wifuza kugeraho. Izi nama z'ingenzi yoshera zikurikiza ntiyari kubabaza ababyeyi be. Ukwiye kwiga kwihangana nawe. Iyi ngingo yo kwihangana izasubirwamo kenshi mu ngero zitandukanye tuzagenda tubagezaho, tunarebera hamwe akamaro ko kwihangana, turebe n'abantu batandukanye bagiye bihangana bikabatera gutsinda kandi bigatuma bagera ku bintu byiza cyane by'agaciro. Ndabashimiye kandi nizeye ko mwanogewe n'iki kiganiro. Hari igitekerezo mudufitiye cyangwa se inyunganizi, nk'uko nabibabwiye watwandikira ku rukuta rwacu dusangiriraho ibitekerezo hanyuma tugasangira ijambo. Mwakoze kubana natwe, naho ubutaha. Inkuta z'isi. One of the things I realize is that if you do not take control over your time and your life, other people will gobble it up. Oya, niba ari yasinge, nge nta kosa numva nakoze. Niba bakoze ikosa kandi icyo nzi cyo bazishyura. Hari abaniteka bahora bashyira amakosa ku bandi bavumira kugahera, babarenganya kandi bagakomeza kwitwaza yuko ari bo bakururiye ibibazo, kabone niyo babazi neza inguni y'ukuri kw'ibintu. Hari abandi nabo babona ibintu mu nguni nziza, kabone nubwo baba bari mu majyi akomeye cyane, ntibabirenganyirize abandi, bakamenya kwihangana no kurwana intambara y'ubutita y'ubuzima, ari byo bibazanira intsinzi. We came together because of a shared vision. Ibituma duhora twigereranya n'abandi, hari igihe bituma dusubira hasi cyangwa se tukazamuka. Hari abandi nabiteka bahora birenganya cyane ndetse bakumva ko ntacyo bari cyo imbere y'abandi, ari byo bibatera gutsindwa. Ubwibone kuri bamwe buratuma imibiri yabo iba ikiguzi cy'ubuzima bwabo. Ubusambanyi buravuzwa kuko kuri bamwe bumva nta cyaha kiburimo. Nuko bwatijwe umurinda ababyeyi bagasambanya abo babyaye cyangwa se abangana nabo bibarutse. Abandi barabyara bakajugunya, mbese n'inyamaswa zisanzwe zibarusha urukundo. Ishyari riratwishe, ari naryo rihatse ikibi cyose nk'ubugambanyi ndetse n'ubugome bw'indengakamere, ari bwo bukurura ubwicanyi karundura tubona bwa hato na hato. Nyamara kunenga hari igihe bituma hari abakubona nabi, kuko ukuri bahisemo kugutwikiriza umwijima. Ngibi biri gutuma iyi si dutuye inegekara cyane, nyamara nitwe turi kuyigenza uko. Ese dukomeze kubirebera. Ntabwo tuje kunenga gusa, tuje no gushima. Ntabwo tuje kubatunga urutoki gusa, ahubwo namwe mu rudutunge tuganire ku bitagenda neza, naho ibigenda neza nabyo tubishime. Ni mu kiganiro Inkuta z'isi. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese,
kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo, wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.